Muraho uyu munsi ndifuza kubaganiriza ku magambo nagiye nsobanukirwa nabi kenshi nakunze kuyasobanukirwa nabi kubera kubera kudasobanukirwa nyine n'amagambo ari mu Baroma gice cya kabiri uhereye ku murongo wa 12 kugeza ku murongo wa 16 by'ukuri n'amagambo asa nk'aho akomeye kuyumva watekereza ko Paulo yivuguruza muri kino gitabo cy'Abaroma ariko mu by'ukuri ntago yivuguruza iyo usomye iki gice ukagisoma n'ibindi bice bikurikiraho yewe n'igice kikibanziriza igufasha kumva neza aya magambo rekanya somo noneho wenda kugira ngo muze kuyumva haranditse ngo abakoze ibyaha bose batazi amategeko bazarimbuka badahowe amategeko kandi abakoze ibyaha bose bazi amategeko bazacirwaho iteka ry'amategeko kuko abumva gusa amategeko atari bo bakiranuka ku mana ahubwo abayumvira nibo bazatsindishirizwa nayo kugeza aha ngaha watekereza ko Paulo ari kuvuga ko abantu bashobora gutsindishwa n'amategeko ariko wasoma nanone igice cya gatatu uhereye ku 20 yerekana ko mu by'ukuri amategeko nta muntu ashobora gutsindishiriza imbere y'Imana ko mu by'ukuri ngo amategeko umurimo w'amategeko atari ukugira ngo abantu batsinde mbese umurimo wa mbere w'amategeko ntabwo ari uwo nguwo mu 14 aranditse ngo abapagani bafite amategeko y'Imana iyo bakoze iby'amategeko ku bwabo baba bihindukiye amategeko nubwo batayafite bakagaragaza ko umurimo utegetswe n'amategeko wanditswe mu mitima yabo ugahanwa n'imitima ihana ibabwiriza igafatanya n'ibitekerezo byabo kubarega cyangwa se kubaregura kandi ni nabyo Imana izatangaho umugayo izatangaho umugabo ku munsi izacira abantu ho iteka muri Yesu Kristo ku byahishwe byabo nk'uko ubutumwa bwiza nahawe buri Paulo icyo ari kuvuga aya magambo ndanganya soma ngatekereza ko hari abantu bazajya mu ijuru nubwo baba bataramenye Imana kubera iminongo nasomye kubera ku 14 hagaragaza ko ngo mwuka w'Imana cyangwa se hagaragaza ko abantu bashobora kwitondera amategeko nubwo baba bataramenye amategeko kubera ko ngo amategeko yanditse mu mitima yabo icyo nicyo ndakunze gushingiraho mvuga nti wenda abapagani abantu bategeze bigishwa Imana abapagani abantu batigeze bigishwa iby'Imana nabo bashobora kwitondera amategeko kubera ko amategeko yanditse mu mitima yabo mu by'ukuri aya magambo ntago Paulo yatanze ashaka kugaragaza ko ntago yayavugaga agaragaza ko hari abantu bitondera amategeko ahubwo yagenderaga kuri argument yagenderaga ku myigishirize yaba abayuda bakiragaho iteka abapagani bavuga bati bazarimbuka kuko batazi amategeko agendera kuri ayo magambo ashingira kuri ayo magambo kugira ngo abigishe iby'ubutumwa bwiza mu by'ukuri ntabwo kwitondera amategeko ntabwo ariyo bihesha umuntu guhabwa ubugingo buhoraho birambabaza kuko umubare munini w'itorero rya Gikristo bazi ko kwitondera amategeko kwirinda ibyaha ari byo bituma abantu bazajya mu ijuru ndabibona iyo turi kuganira n'abantu batarasobanukiwe ubutumwa bwiza iyo mubwiye ko iyo turi kubiganiraho mugeti subona utekereza ko uzajya mu ijuru akubwira ati niko mbitekereza bakamubaza uti ushingiye kuki arakubwira ati njye nkurikije ukuntu meze nkurikije imyitwarire yanjye ndabona ko nshobora kuzajya mu ijuru mu by'ukuri bihita bintera agahinda kubera ko binyereka urwego abantu bariho binyereka urwego ubutumwa butarageraho binyereka ubu umubare munini w'abantu bataramenya mu by'ukuri ni gute umuntu ajya mu ijuru niki gisaba kugira ngo umuntu ajya mu ijuru ntabwo imico myiza ituma umuntu ajya mu ijuru ntabwo kwirinda ibyaha kubizirinda mu izina rya Yesu ntabwo bituma ari ntabwo ibyo bituma ujya mu ijuru ntabwo ariyo base ntabwo ariyo basis ntabwo ari ikimana ishingiraho iguha ubugingo buhora cyangwa se bwa kujya mu ijuru ibituma umuntu ajya mu ijuru ntabwo bifitanye isano n'ubukiranuka k'umuntu niyo mpamvu bahora bavuze mu gice cya 10 bavuga ngo ntibamenye gukiranuka kw'Imana ngo bituma bihimbira gukiranuka kwabo rero ikintu kinyara agahinda kubera ko nsanga umubare munini w'abantu batarasobanukirwa ubutumwa bwiza kandi bakaba bari mu kaga ko kurimbuka igituma umuntu ajya mu ijuru mu cyo cya mbere naragisobanuye ndaza kubereka video muraza kuyibona ndaza kushaho link no gukiranuka kw'Imana kandi gukiranuka kw'Imana ntabwo kuva mu kwitondera amategeko gukiranuka kw'Imana si ikintu gukiranuka kw'Imana ntabwo ari ukuntu umuntu yitwara gukiranuka kw'Imana ni umuntu gukiranuka kw'Imana ni Kristo Yesu rero ndabizi ko abantu benshi bagora kugira ngo bamenye ngo ni gute gukiranuka kw'Imana ari we Kristo Yesu bimpesha kujya mu ijuru
bikaba ntazabiheshwa nuko nitondeye amategeko ndabizi ko bibagora uze kureba izi video nakoze ya mbere yerekana buryo ki umuntu ari umwanzi w'Imana kandi akaba n'intumbi ya kabiri yerekana buryo ki yerekana icyo kamera aricyo n'ya gatatu yerekana inzira umunani tunyuriramo dukora ibyaha nazakwereka n'izindi video nazo muzazirebe niba ushaka gusobanurwa neza iby'agakiza uburyo umuntu ajya mu ijuru uburyo kwizera Yesu ibyo biduhesha ubugingo bihoraho ntabwo twitondera amategeko kugira ngo tujye mu ijuru twitondera amategeko ko dufite uburenganzira kugira ngo ko dufite ubugingo buhora ko twamaze guhabwa agakiza twamaze guhabwa Yesu twamaze guhabwa gukiranuka kutavuye mu kwitondera ya mategeko iki kintu iyo nkivuga ntumva kintu yagahinda kuko mbamo nabigora cyane ko umuntu abyumva yego n'ijambo ry'Imana ryerekana ko umwuka w'Imana ari ubasha kubisobanura mu muntu iyo umuntu yagiriye wihishurirwa ariko ikiduhesha ubugingo buhoraho ntabwo ari kwitondera amategeko nta muntu hari ubasha kwitondera amategeko nta muntu hari nawe uri kunyumva uko wabukiranutse kose ntabwo ubasha kwitondera amategeko kwizera Yesu n'ibyo biduhesha ubugingo buhoraho umuntu ufite ubwo bugingo buhoraho umuntu wakijijwe niwe utangira umurimo wo kwezwa ari wowe wenda bakwita kwitondera amategeko ariko ntabwo twirinda ibyaha kugira ngo tujye mu ijuru oya ahubwo twirinda ibyaha kuko turabijuru kuko twamaze kuri haba rero aya magambo ndabizwi yari yaranguye kuyumva bigatuma hari imyumvire ngira yabaga itari iyo ariko igihe umunsi nayumvise numvise bishimishije cyane rero ndi kwigisha kino gitabo cy'Abaroma uzakomeza ujyane nanjye ariko n'amavideo nza kukwereka ushaka kujya mu mavideo nagiye nkora ahantu havuga iby'umusaraba avuga iby'amaraso aho hose n'amavideo yagufasha gusobanukirwa neza iby'agakiza kwizera Yesu Yesu niwe gukiranuka kwacu niwe uduhesha ubugingo buhoraho kumwizera kumwiringira nibyo byonyene byaguhesha ubugingo buhoraho uko wakiranuka kose ntibyaguhesha ubugingo buhoraho Imana ikugirire neza iguhushirire uwo nguwo waduhesheje ubugingo buhoraho uwo nguwo tuboneramo agakiza ari we Yesu Kristo nabigusabiye mu izina rya Yesu